twahawe amahirwe amwe rukumbi mu buzima, kandi buri wese akwiriye kwibaza ati iburyo ki nazigama imbaraga zanjye kugira ngo zizampe inyungu iruta izindi, ni buryo ki narushaho gukora icyahesha Imana ikuzo kandi kikagirira umumaro bagenzi banjye, kuko ubuzima bugira agaciro gusa igihe bukoreshejwe kugira ngo ibyo bigerweho. Buri muntu wese afite amahirwe ku rugero runaka yo guhitamo icyo ashaka kuba cyo. Imigisha tugenerwa muri ubu buzima ndetse n'iy'ahazaza ayifitemo uruhare. Buri ntambwe yose atera imushoboza kwiyubakira imico y'ingenzi kandi akongerwa imbaraga nshya. Amategeko Imana yashyizeho abaye yubahirijwe yarinda abantu indwara no gupfa bakenyutse. Imwe mu mpamvu ituma tudashimishwa n'imigisha y'Imana nuko tudaha umwanya w'ibanze umucyo yanejejwe no kuduha ku byerekeranye n'amategeko agenga imibereho n'ubuzima. Ubuzima ni ubutunzi. Ubutunzi dufite bw'igihe gihita buri bwo butunzi buruta ubundi bwose. Turamutse tudafite ubuzima bwiza, gushaka ubukire, kwiga no gushaka icyubahiro byaba bisa nko gukora ubusa. Nta na kimwe muri ibyo cyaduha umunezero turamutse tudafite ubuzima bwiza. N'icyaha kibabaje gukoresha nabi ubuzima bwiza Imana yaduhaye. Bene uko kubukoresha nabi bituma imibiri yacu ihinduka iminyantege nke, tugahora tutagira icyo tugeraho ndetse n'iyo twaba dufite amashuri angana iki. Imana yatanze ku bwinshi ibituma ibiremwa byayo bikomeza kubaho mu munezero. Iyo amategeko yayo ataza kugomerwa, byose bigakorwa mu buryo buhuye n'ubushake bwayo, umuntu yari kugira ubuzima bwiza, amahoro n'umunezero mu mwanya w'amakuba n'ibibi bihoraho. Iyo turwaye twikoreza inshuti zacu umutwaro uremereye, kandi natwe tukaremereza imiryango yacu na bagenzi bacu mu buryo budakwiriye. Kandi igihe dupfuye imburagihe tuzize kwica amategeko agenga ibyaremwe, duteza abandi agahinda n'umubabaro, tuba tugomwe bagenzi bacu ibyo twagombaga kubakorera tukiri bazima. Tuba twambuye abagize imiryango yacu ibyiza n'ubufasha twagombye kubakorera, kandi tukaba twibye Imana inshingano y'umurimo yifuzaga ko twayikorera twamamaza ikuzo ryayo.